business line hanyuma turi kumwe na Jules aratuganiriza byinshi bitandukanye. He's an expert mu bijyanye na business. Gatoya Jules, wenda uratangira utubwira ariko ungana kuri cya kintu bajya bavuga ngo business. Business se wayikora n'amafaranga? Business se wayikora noneho yawe ishingiye gute se? Ako ninde wabwiye ko umuntu bizasaba kubanza ugasaza ukazana inda kugira ngo hari abantu bagifite atakubwiye ngo bazakubeshya udafite miliyoni zingahe nta kintu na kimwe wakora. Rimwe na rimwe atanga n'urugero ati nk'uru Rwanda si business yagenda ni iyi, kandi abantu barakora business amafaranga arinjira cyane. Business si amafaranga, hari abantu bakunze gukurikira abantu batanga ibitekerezo kuri business cyangwa icyo bakunda kuvuga ko business si amafaranga, kandi koko nibyo. Ngira ngo nka 90% abantu babaye successful ntabwo bagiye batangira ku mafaranga. First idea, nyuma idea hakaza na management iyo idea, kuko nacyo ni ikindi kintu kigoye. Ntekereza ko nta hantu business na rimwe iyo n'amafaranga, kuko ushobora kuba ufite amafaranga nta ide. Nawe wemeranya n'abandi bavuga ngo capital is mind. Reka duhere ku bihumbi ijana. Njye mfite ibihumbi byanjye ijana nabitse ahantu narabitsimbye cyane cyane aho tugaruke muri iyi bintu. Iki kibazo kiragoye kubwira nakora iki se wiyumvamo iki Dabora, kuko kubaza ngo wakora iki, kuko ngira ngo mugiye mwana cyose business nta muntu udafite ikintu arimo, kandi buri kintu cyose kiramwungura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. So wowe wiyumvamo iki? Noneho kubikora utabikunze ngo nuko ngo kizunguka ushobora kuzexpect ako kantu nako bagomba kumenyereza, ugomba kubanza ukamenya feed indimo ndayiviva. None se emana komoza abantu bafite amayidesha menshi batagira amafaranga se shabyihoreye yaramanitse kuri muri salo ye amaproje hamanitse ipapuro nka 100,000 ariko atarabona inzira. Niba kutabona inzira niba ni ikihe kibazo buriya kiba cyabayemo, kuko barahari ndabizi ko bahari, hari abantu bafite proje nyinshi mu mutwe wabo bafite ariko badafite ahantu bapfumurira cyangwa se sinzi. Mbona gushaka aho bapfumurira ngira ngo sinibaza niba bayatekereje neza kuri business, kuko ugomba kubanza kureba opportunities ziri muri iyo business, ukareba ibikikorana na weakness rimwe na rimwe zawe personally, kuko hari igihe bipfa kubera yuko nyine hari igihe ujya kuvuga ngo se ngo ndabikora gute, hakazamo akadute. Iyo dute rero rimwe na rimwe ugomba kuyirenga kugira idea no kuimplementinga, nayo hari ukuntu bisa nk'ibitandukanye muri mwe nawe. Ushobora kugira idea ntubona uburyo ki wayimplementinga, kuko implementation nayo ni irindi somo. Kimwe nuko ushobora kunyura muri iyo nzira bikanga, ariko ejo wenda bigakunda kudacika intege, right? Uragerageza ugira iyo idea double then ugakora ukongera bikanga ukongera, nkuko wari ubivuze ugomba double kubiviva kubyumvamo muri wowe ukareba ukagira vision iruta iyo idea ubwayo. Ibi bintu wabitangiye ryari? Navuga ko natangiye nafunguye kampani muri 2015. Nanjye naciye muri izo stage ukajya gukora akase ko nta capital ko nta biki, hanyuma ukagera igihe ugapushinga ugahamagara contact ukajya kureba abandi babiga kurushaho ubushobozi mugahura ukabereka ibyo watekereje betitape turapushinga kugera igihe nawe breaking even ku buryo expenses zawe zihura nawe winjije ukagera igihe ugataya no kugira icyo ubonaho kirengejeho. Ntekereza yuko bisaba izindi imbaraga z'umutima zo kuviva Dabord icyo utekereza. Kuri iki kintu wari uvuzeho, reka duse nk'aho tukijya deep. Yes, warakoze biranga byanze gute byakunze gute
yaciye mu zihinze kwanga nta kundi nuko urumva ibintu ubugiye gukora hari igihe usanga hari abandi bayimazemo imyaka 10 20 ugasanga usenge nkuje gukompeta nawe niba ariko nabyita so rero kubera ubumenyi buke nakwita kuko ntago watangira ubumenyi buhagije uragerageza bikanga biba bigusaba izindi mbaraga zo kumenya byangiye he noneho nyuma yo kwanga aho ngaho niho noneho ugenda ushyira imbaraga aho biri kwanga pushing pushing niho bigera igihe bigakunda kuko ndakubwiza ukuri ntago watangira ngo uhite kuva 2015 ubwo ni ukuvuga ngo noneho byakunze ryari yamutumeye igihe wenda bishobora kuba byarafashe ariko bifite ahantu byavuye navuga yuko byatangiye kujya bavuga ati at least hari icyo biri gutanga muri 2017 nibyo byo kwanga uravuga uti reka noneho ibintu byanjye mbishyiremo imbaraga n'akazi kanjye nemere nkareke umushahara wanjye buri kwezi mwihorere nkore ibyanjye cyane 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 kuko iyo nabiretse urakubitwa bimwe twitwa gukubitwa ukabura amafaranga sometimes na tike bikaba ikibazo ariko nkuko nabivuze iyo ufite vision iyo ureba ibintu mu maso yawe mu businessman ugomba kubona iby'abandi batari kubona ako kanya so iyo uri kubibona rero urakomeza ugapushinga kugeza igihe ubonye yuko umwe hari winjiye muri ni printing company ya printing and communication yes background yanjye nize marketing hari ama courses ya graphic designs ya na certification ya digital marketing n'ubundi ukora MBA muri management wasoma tukiri aho ngaho printing wayitangiye gute kuko watangiye uri umudizayininga ukajya gupurintingisha watangiye ufite capital ku buryo wayivuga gute mfite amashini mfite ibintu byose ibyo bintu byose mbese kugira ngo uvuge uti ndicaye ndasetorize ibintu byose birasohokera muri kampani wanjye ufite byatangiye ndi umukozi ko wakunda uza ufasha abantu natangiye nkora ahantu mpimaga ufasha abantu gutunganya impapuro kujya gute kuko nta bumenyi bwinshi nibwo nagiye gukora ibintu bya design noneho nyuma nza kumudizayina muri iyo kampani still hanyuma nyuma yo kumudizayina noneho urumva nayo kandi aka kampani kararegisitarinze oh ya icyo gihe kararegisitarinze hey uri muri arimo ariga maketi arimo arabyinjira bakareba neza ok sawa yes birangira nza gushinga marketing cyane cyane icyo gihe noneho nabikoraga nigana marketing muri kaminuza hanyuma noneho nyuma y'iminsi nibwo navuze ati noneho nawe ngiye kwikorera kuko noneho natangiye nta na ofite computer icyo gihe ndizayininga na dizayininga zo ku kazi aho nakoraga ndetse noneho nza kugenda kudesida kwikora nta na computer ngereye ku dizayininga so ariko nkaba mfiteho udukontakisi tumwe na duke dukeya ubwo noneho ntangira gupushinga kuri izo contact ndebe ko bampa akazi sometimes nkafata akazi nkakajyana ahandi nka delivering hanyuma hashize iminsi gakeya mbaguze iyo computer hashize iminsi ndakomeza ndapushinga ngira office byatangiye office ni bag definition yanjye office wagendanaga mashine yari office njya muri office mujye mwumva akenshi iyo wumva umuntu ngo hari ingorofani ihindutse indege muzayimenya impamvu ariko urumva ko byose bisaba kugira icyo wimenya kugira ngo ugire ikigero hanyuma nyuma y'ibyo noneho mfata ofisi hanyuma
muri business ari giye ufite aba mentors abona bita nka aba mentors bakubagutanze muri business waza se byayenze gutari ko ngira ngo se ubupfu kwazo ari wese ko nabonye abantu bose bavuga ati byaranze business yarapfuye abantu bose niko byose byose byara twese byaranze kugira ati twese office urafata iki ko ufite bag yawe na computer mukira nago hamagara umusanga aho ari bikeneye byacyako ya vision navugaga nkumva ko iyo ukeneye ibintu ukeneye kubwira umuntu ati nsanga ukagira address ukagira address njya gukodesha ahantu hari hahenze bwo gake ariko stero na look n'uburyo ugaragara byo muri business birakonda njya muri city and then nakomeza ndapusha ari ama office akaze kuri kunye urumva kunye hayari hageze ahantu horoshye horoshye ngo bari ko ibaze mo gake ndabona ahantu hageze eh ema tubwiye okay. Hanyuma abakiriya none de plus bagusanga ho de plus abona yes ko none ho nasobanutse niki fatika niki biraje ntangira ngo uri machine imprima nange zanje personally nzishyira downtown igare ngene office akangahe Emma sheka nje undacyakurikiranya uru rugendo ndaha Emma nawe ndagera ndacyafite mfite urugendo yes fata office downtown guri machine rona ibintu bya printing tu machine tu details tu machine zo kwa ako buri gihe nka hori iteka targets yanyu nuko imashini ntafite nimba nkoze ngomba gushaka nago nindi hanyuma ngenda bite amafaranga yo muri ako kazi nk'investisa mu gutyo gutyo buri mashini yize imprime impapuro zisanzwe ngura hit press andi kora ku mipira n'ibiki ngura racu amati imprime amabanderole manini mfatirane Ariko cyapa cyapa igomba gusohoka. Uretse gato. Ako imagiye kakwikureba ama idea yanjye kwa ya expose aho ngaho ko nyafite urude ndubigenze n'uko. Yes, so far buri munsi kumunsi ugenda reba need iri kuri marché ukara ni machine ubura wabona amafaranga ukongera ukayongeramo gutyo gutyo. Ubu ngubu ni downtown nahe handi ako urumva ugiye kureba office kuzikodesha ubwazo ziri muri miliyoni imwe n'igice okay byera gutubyaho ibintu birageza gutya biraguhiriye utangiye kubona yuko bishoboka impamvu wenda tuba dufite kano kanya ka business line akenshi hari umuntu ugenda pe hari abantu bafite amafaranga by the way ariko konti yabo ariko business wenda atinya no kuyakuraho kuko wenda bavuga business kutsugo ni mbese abari mu bwoba harimo kwitinya basa amafaranga yanjye igihe ikintu yamvunye niki kandi ibyo ngibyo birabikorokana sora nta kibazo byose bikagira neza yeah definitely ugomba gusora kusemo nabyo ubona business to business hari abandi usanga by the way burya kunyereza umusoro buri ari cyo cyaha cyambere ngiye mba mbona kiruta no dutanga itura kuko umusoro urimo kurya igihugu cyane cyane je nago byari byoroshye yazamo n'imbogamizi ya urumva imbogamizi zo nimba ugiye gukora business zo zitege ahubwo how nyine wazicamo neza ugomba kuzitega so njye imbogamizi ntago zabaye nyinshi cyane kuko deja nkora ibyo nkunze nkora ibyo nimba mu kenshi cyane je umuntu ashobora no kwibaza ese kuva igihe urumva igihe byatangiye kuguhira niki apart yuko wenda hari ayo ma office ubasha kuyamanaginga neza imisoro ukabasha kuyigenda neza hari ikindi kintu akazi kawe cyakugejejeho apart y'ibyo ngibyo wenda muri mu buzima bwawe ubundi busanzwe biba ari byiza cyane ko abantu badukurikiye babimenya kuko hari umuntu ushobora kuvuga ati se niba ari izo office gusa ise hari umuntu ubyibaza akavuga ati se mbikoze njyewe se nshobora kwiguriramo inzu nshobora kwiguriramo imodoka nshobora baba bafite ibibazo byinshi cyane ku buryo uba bagize example kuri wowe bishobora kubamotiva avuga ati none reka nanjye nkomeze nshobora kuzagera kuri koko hashoboka nk'uko Julien nawe yageze kuri yes ngira ngo
niba ugiye muri business hari abandi uzayisangamo ntekereza yuko wakabigiye sofa nimba hari abakora amasoko ageza muri za miliyari n'urugero za kandi nabo bafite aho batangira urugendo nawe ugomba gufocusinga nkaho ngaho nimba wenda ugiye mu kintu kiri unique ku isoko ugomba kureba ukuntu wagikundisha n'abantu ibintu kugeza kuri byinshi wenda passe dans les signes à tango, je vous ai dit que vous avez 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 dit que vous nako byose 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 mu kugomba ukora akazi kugira ngo ubeho za bya bya bindi twaje mu byose yeah okay wenda tugana ku musozo hari message imwe wagenera abantu badukurikiye cyane cyane ngo ndavuga kuri babandi baba bafite zandi yantinyo kumva yuko atagira gutya ngo akore ku mfuka ko twafite ariko bafite inyota yo gukora abona babwira ikintu kimwe ntekereza neza yuko niba agiye gukora business nabanze arebewe ntikiyumvamo kurusha kuko kuza gukora ibyo nkora bishobora kumubera challenge njye nige ubona umuntu yashinze boutique naho gati naye ngashinga boutique definitely ushobora guhoma uburyo umwe cyangwa ubundi hejuru y'ibyo ukora shaka ikintu investisemo ukunze nyuma y'icyo ukora research kuri iki kintu ese nimba nshaka kujya muri communication business ikorite yungukira he bigenda bite izo details zose uzimenye hanyuma ikindi nyuma abantu dukunda kwirengagiza nubwo bwoba nabwo ni weakness nabwita nka weakness ubanzure n'ama weaknesses ya hari ubu ufite wenda utashobora gufocusinga isaha hari ubu ufite ashobora kubikora akarambira akabivamo hari ubu ufite wenda gusesagura n'urugero haba hari utuntu twinshi dutuma udashobora gukora business ariko utwo ngo twugomba kutureba noneho ugatangira gukora uhangana na okay kuko buri wese abafite ibye ntago nakwemeza yuko buri wese atabafite izi weakness ziba ahubwo ni wowe kuzimenya ugatangira gukora hanyuma ntekereza yuko waba successful iteka ryose igihe cyose wafashe umwanya noneho ukainvestisa mu byo watekereje hanyuma ukareba aho biri gupfira ukagenda wimprovinga ukagira niyo vision twahoze tuvuga kare ntekereza ko byagenda neza ibyo byagufasha ukagira ku ndoto zawe kandi nta cyose gihari yes hanyuma rero tugana ku musozo kuko iminota irasa nk'aho igeze tugira akanya kaza ka read my lips dusa nk'aho tuvukamo izo tutere twaze kugeneye ni gift yawe ariko urazikorera any gift is any gift that maze no kwispray ngo kasa nice bye mbashimiye kuri gift yawe turakubaza ikibazo uravuga ngo yes cyangwa no okay ariko hagati aho ngahora none se nivuga yes ndetse tutaragira umuntu agushaka yakoreza he hari ukeneye kwenda kumenya byinshi kuri business yawe hari ukeneye kumenya byinshi kuri munama zawe n'ibindi byinshi yes abadushaka nkuko nabivuze nkora communication na printing nimba ukeneye serivisi za printing uradushaka uradusanga downtown kuri G09 na F315 hanyuma ku bintu bya communication and designs n'ibindi wadusanga muri KCT 14th floor bora nasanga reception zibakire etaje 14 gabo muri KCT tugenda kama asite jire ndamusha yes hanyuma rero nimo kubwira uravuga ngo yego cyangwa wowe ushaka kubaza ngo uri umugabo urubatse urubatse avuga ngo yego cyangwa se oya ni ibibazo bibiri n'amagambo turi bukubwire session ya mbere ni ibibazo icya kabiri ni amagambo ni read my lips urasoma umunwa urebe icyo umuntu avuze ushobora kuvuga ngo jire ugatuma tuvuze jire bitewe no icyo wumva ari cyo uvuga it's very simple but fun okay katugenda kwizi kutenza itsindira se cyane rwose okay you ready nambare yambare okay thank you Arimo music. Eh?
Igo? Ukora business? Fugango. Fugango. Yego, cyangwa se oya. Okay, okay. Nukora business? Yego. J'ai acheté ma gueule matin. J'ai acheté ma gueule matin. Oh yeah. Ok, tu as dit, Haria, tu es votre. Tu as dit. Ouf, t'as gaffe comme nous. Ego. J'ai eu le divorce. Le divorce. Ouais. Ok. Ok. On vous fait une longue chaîne de cuisson. Vous vous trouvez les os? Nous. Alors vous les avez Ishoramari. Inshuro? Ebyiri. One more time. Ishoramari. Ishoramari. I've lost. Ah, vuga. Wowe uzaje uvuga icyo wumvise. Ngo, sorry? Wowe uvuga icyo wumvise tu. Icyo wabonye. Gurutse. Nuko warubigerageje. Nangerageje. Amateka. Vite. Ok, tu as dit que tu es là. Imbula mukor. Nyamirambo. Ok. Umushoramari. Umushoramari. Ok. Ok. Alors, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as business ngo yi ntabwo yikoranye. Je ne sais pas si tu es un business. Reka dushimire abantu bose badukurikiye keti twebwe nakagaruka nakagaruka kwa gatatu tuzaba turi kumwe n'andi masegment atandukanye harimo za my test love and care tuzaba dufite today in history tuzaba dufite the icon tuzaba dufite ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye so ntimuzacikwe ni samoya n'igice kwa gatatu kwa gatanu ndetse no kwa mbere niko bigenda ciao ciao bye bye tubwira ko tubakunda tubwira ngo ushatse kumenya byinshi ujya kuri Isibo TV kareba byinshi kuri YouTube ujya kuri Chapa Chapa Show ushaka gukurikira ikiganiro ujya kuri ITV 250 official ITV 250 official kamenya byinshi ngo ni Isibo TV by the way Isibo TV official kamenya byinshi hanyuma twebwe nakagaruka ikiganiro kiba kwa mbere kwa gatatu kwa gatanu isamoya n'igice ciao ciao bye bye ciao ciao see you